Mugenzi yakaje sasa kuno ku ruhande. 왜 제 팀장님이 Manager. 왜 아버지 회사 대출금을 대신 결제한 거죠? Ese niyo mpamvu yakemuye gutanga amafaranga y'imyenda ya data yo yari afite kera? 전자락시 계약금이라고 생각하시면 안 되겠습니다. Ndakeka impamvu nayatanze ni ukugira ngo mbe kwasanya contract dukorane. 모델 계약을 연장하자는 겁니까? Ese nyakomeza rwose ukanakorana namwe ndi model ndi ntuza mu 리조트 홍보 Fira. 보시는 조건의 계약 말입니다. 그게 무슨 뜻이죠? Najya rwose nkomeza gukorana natwe gusa nuko nishobora kuba umeze nkaho uri umuntu umuvugizi wacu. 아이비리그 입학 권유까지 받은 스펙을 연예계 타이틀로만 이용하는 게 아까워서 드리는 말씀이에요. 그걸 결정하는 건 제 팀장님이 아니라 Ese nyagira ngo umwanzuro ufashe ntabwo ari umwanzuro ufatwa na nyiri hoteli cyangwa nyiri resort. 님 아니던가요? Ndakeka umwanzuro ufatwa na muzehe chairman wu. 그럼 제가 Umva. 리조트 대표가 되면 되겠. Ndakeka vuba aha ngaha ngiye kuba nyiri iyi hoteli ahubwo utari ubizi rwose ngiye kwihagararira. 재영류 씨, Yewe yanga ryu. 저 우온다 씨 약혼자입니다. Urabizi ko ndi fiancé wa Undari. 그런 제 앞에서 무슨 근거로 Ni impamvu nyabaki 지는지 ituma uko ibyo kandi uzi ko nyiri fiancé wa Ondari? 궁금하네요. Ndabyibaza cyane mbwira. Umva ejo. 겁니다. Ejo uzajya guca amazi ukamenya impamvu iyo ariyo. 제 이사님, Mugenzi mwibutse muzehe ararwaye ndetse muzehe rwose ari kwa muganga kuva mugenzi yakiriye inkuru ko mugenzi abashoramari banze gukorana nawe b'Abashinwa mugenzi wese afatwa na mugenzi n'ikibazo cyo mu bwonko. 받으신 지 하루밖에 지나지 않았습니다. Ndetse rwose mugenzi wanjye wese mugenzi ngo directeur avuga ati mva hasigaye iminsi mike kugira ngo rwose muzehe abagwe. 임시이사회를 소집한 건 Ndakeka rwose guhamagaza inama nkuru board meeting mwaba mumeze nko mwihuse. 본부장님의 말로 Yewe. 지금 리조트 상황이니까 Ese wirengagije iyi hoteli yacu ukuntu ihagaze? 회장님이 망가뜨린 대회를 우리 영리가 겨우 막았지. Nubwo yanga ryo yashoboye kuba yatabara iriya mikino ntizambe ubwo umusore muto Odondari yamaze kuba yatsindwa. 투자 문제는 해결된 게 아무것도 없습니다. Ariko ntago ibyo gushora imari ibyo kugira ngo hoteli yacu izahagarare neza byari byarangira byo gushaka abashoramari. 여전하고요. Ndetse urabizi ko rwose tumeze nkaho duhagaze nabi mu buryo bwose bufatika bw'amafaranga mu mifuka yacu. 또 대표이사 자리를 None 공석으로 놔두자. uragira ngo umwanya wa chairman ugume nta muntu wicayemo? Iki ni ikibazo. 님 Directeur J. 착각하고 계신 모양입니다만 Ndakiye ko ushobora kumeze nkaho uri mu nzozi cyangwa utareba uko bihagaze neza. 해도 제 이사님 뜻대로 되진 않을 겁니다. Kabone nubwo yahamagaza iyi nama ngwize inama board meeting ntago ibyo ushaka ko biri bugende. 우리 이사님들 Directeur wacu umeze nkaho uyu munsi arwaye. 고동락한 분들이라 Amaze imyaka 20 abo ugiye guhamagaza akorana nabo. 잊으셨습니까? Ndakeka kugira ngo ufite kubyibagirwa. 님의 말로 Nk'uko bivuga rero. 뭔가 잊으신 모양이네요. Nawe ndakeka hari ikintu kimwe wiyibagije. 회장님 비서였습니다. Yewe maze imyaka myinshi ndi secrétaire w'uyu mugabo. 우리 이사님들 집안 Ndetse ibyabaye byose ariko akantu gato n'ibinini byose byakorwaga byose nabibonaga. 세월이 25년이 Ari abo bose bakoranye nawe bose ndabazi imyaka 25 ihise ndetse ndabazi bose n'imiryango yabo. 무슨 Semwe nimbahamagaza ngo baze mu nama bose baraza kandi icyo mvuga cyose baranyumva. 아시겠습니까? Ese icyo mvuga uracyumva neza? Karabaye. Ubwo mugenzi muzehe arwaye n'umwana mugenzi yatsinzwe umugore mugenzi agiye rwose profite mugenzi muri ako kanya ahamagaze mugenzi inama. 이사회까지 12시간도 안 남았는데 여기 이러고 계셔도 Hasigaye amasaha make rwose kugira ngo inama itangire amasaha 12. 되겠습니까? Nta mpamvu yo kuguma uhagaze aha ngaha hagira icyo ukora rwose witeguye neza kuza mu nama yitabire nk'abandi bose. Mugenzi ni inama yo gushaka usimbura muzehe by'agateganyo ndetse mugenzi ntuzajyana imitungo ye yose nawe undebere filime. Gusa ibi byose birakorwa muzehe mugenzi we yari yanditse indagano y'uzajyana imitungo ye yose uwo ari we uko bizagenda. Mugenzi indagano ngiyi ni will chairman. 이제 이 유언장은 Kuva rwose tuzagikeneye izi ndagano zawe wasize wanditse. 제가 처리하겠습니다. Reka nzice zivane mu nzira. Muzehe mugenzi yaravuze ngo imitungo ye myinshi kimwe cyangwa cyo mugenzi cyabwa umwana we kiri aho ngaho kizica. Muzehe yarakangutse aramureba karabaye sasa. 회장님 Chairman umugore yarikanze sasa ahakura na mugenzi wawe ari mugenzi ni icyungu kanga. 그 밴댕이구나. Nakananga Ondara. 뭐라고요? Halo ndakumva. 깨어나셨다고요? Papa yakangutse. 알았어요. Mugenzi we zisunga mugenzi bwawe bwasunga mu kintu mugenzi bwanahunze wabo bwizi ahangaha. 가지고 왔죠? 차 Ye mwanishe imodoka ko ngiye kugenda nkajya gusanga papa hari. 아, 그 쉐떼. Ya imodoka yacu twaza nyanga ni karagita dufite karagita tractor ngo ni karagita. 우리가 타고 온 Do dore ko nashya karagita yacu ngiyi niyo tuyikoresha mu kuyikaraga kugira ngo tugende ni karagita ni imodoka iri aha. 아주 좋아요. 단점이 추울 때 타면 입이 좀 들어가요. Ndetse rwose ntabwo agendana na imbaraga zaterura umuntu nk'aya n'ibindi bintu birenze. 우리 셋 다 돌아가지고 한약방 가가지고 침 맞았어요. 야, 얘도 이 정도면 Ahanga kubongeza bagashwanya bana hakurya mugezi kavero moteri kakibasumba katwarejeje. 겨울 되면 돌아가는데. Samye zakuno ku ruhande, mugenzi w'ingo yahari. 깨어나셨다고요? Mugenzi rwose yaciye inkuru ko mugenzi chairman yakangutse, chairman yabyutse. Ni muzehe sanda byumva mugenzi, muzehe wu twabonye mugenzi arwara amaze kwakira mugenzi inkuru ko abashoramari b'Abashinwa bari bushore imari muri kampani ye babyanze, ndetse byose mugenzi byakozwe n'umugore we mukase wa ntuza wa cya Ondara. 죠? Muri iki? 제 팀장님 계약금은 Ndakeka contract yawe mfite kuba rwose nayigusubiza n'amafaranga nkayagusubiza. 아니요. Oya. 그러실 필요 없습니다. Nta kibazo. 함께 가시겠습니까? Ese twajyana? Umugezi ngo yakirukanse yabuze iminsi imujyana ni Ondara, imodoka yaraparitse ndetse byose yabihombye. 이 스쿠터라도 30분은 더 Ye rwose ahantu ugiye ugendeye kuri iyi moto yanjye rwose iminota 30 waba ugezeyo, gusa ugenze n'ibindi birenge wazagerayo bwije. 내려. Sawa. 거야. Ntacyo gupfaho ngutware. 깨물어요. Oya, reka ngufashe igihe inyuma nkutware. Akiranga afatishwa abangaba bo bahora bahanganye. Munyezi yakagize Isa amugezeyo arafata, nta kundi ni Kananga mugeze na Nyiragasurira. 네가 떨어뜨려 죽일까 봐 안전벨트 하는 거다. Ndabizi, reka ngufate ndagufasha bawaza no kuntura hasi tugende. Mugenzi wakerekeye mugenzi muzehe yakize ngo mugenzi muzehe yakangutse. Reka turebe sasa mugenzi, byari bizwi n'umugore we wenyine ko muzehe afite mugenzi ikibazo cy'ubwonko bwibutsa. 헛소리하면 걸어가게 하는 수가 있어요. Sasa mugenzi anga yose bagiye mugenzi bashwana, ariko mugenzi amaherezo y'inzira ni mu nzu naho bagiye bageze bwije ni ku ivuriro mugenzi aho muzehe arwariye. 회장님 깨어나신 Ndetse rwose kuva aha ngaha nta gushimira, nta kintu byo kuvuga menshi. 거죠? Fata kasike yawe se. Ibyo Fata kasike yawe, fata kasike. 그러니까. 알았어? Fata se, fata, fatishwa acaho. 어쩜 저렇게 초질같이 재수 Hasi ko yabaye turiya mushinga abe no gushima kweri nyakwicwa n'uburoro bw'imbata. Kandi mugenzi nk'ini episode ya gatanu turimo kuba twareba wakise kwa kundi Invisible. 아버지. Papa usanga mugezi se nawe uhari. 아버지 뭐 어디 Ye 가셨? papa ye papa yagiye hehe? 들어가셨으니까 Papa yagiye rwose, agiye kuba yasuzumwa azagaruka mu kanya. 예? Ari mu cyumba aho bakorera ibizamini. Mugenzi ari ngaha ndetse abandi bahageze kare, umuzanano arahari na mukase w'umuntu arahari, umugore wa muzehe. Muzehe wageze ararwaye byose byasariye rimwe. Umushoramari w'Umushinwa yamukatiraga bise ngo ni Wanga. 손해 무언증이라는 게 어떤 증상입니까? Ndetse rwose mugenzi ngaho basanga afite condition imeze gute? 뇌수술 환자들 중에 나타난 증상입니다. Wenda bishobotse abamaze nyuma yo koga nubwo umuntu yamenye umwanzuro w'ukuntu bihagaze byose ibyo arwaye. 시작해서 3개월 정도면 소식. 무언증이라는 게 어떤 Mugenzi ababaza ko muzehe amerewe. 손해 쪽 뇌수술 환자 Ah, urebye musore muto buriya wenda byabaho tumaze kumenya kumubaga nuko nyuma yaho byagenda 증상인데요. amaze gutunganywa mu mutwe. 약 2주부터 시작해서 3개월 정도 Ariko rwose urebye rwose indwara rwaye basi nko mu mezi nk'atatu nibwo umuntu yavuga ngo indwara yemeze itya cyangwa bihagaze bitya. 3개월 후면 None se 돌아올 수 있다는 겁니까? wenda nka nyuma y'amezi 3 yaba yakize? 그렇긴 하지만 이 회장님의 경우는 케이스가 많이 다릅니다. 여기 Ati rwose umusore mutoya 있는 부분들이 보이죠. rwose muzehe ubona aha ngaha hano h'umweru mu bwonko bwe ni ahantu h'ingenzi mu bwonko bw'umuntu bwibutsa 인데 niho hahangijwe. 겁니다. 이 정도 상태면 None se gutya ameze 회복한다고 해도 중증 치매 상태일 수 있다는 거지. Mbese muri make muravuga ko abaye anakize cyangwa koroherwa ntago azakomeza kwibuka neza? Undi ati yego. 맞습니다. Niko bimeze, yabuze mugenzi ubwonko bwibutsa ni muzehe muganga. 제가 부탁한 건 Ese ibyo nagusabye byashoboka? 예, Yego, byashoboka cyane. Mugenzi ntabwo nzi uyu mugore yatse iki, ariko mugenzi abivuga ibyo asabye barakwereka mugenzi wa mukobwa muto Jarake byose mugenzi arabyumva. Jaraka girlfriend wa ntuza wa Ondara byose mugenzi yabyumvaga. Amazina arahakwa ni Jaraka Yanga Ryu uyacaho ndetse mugenzi Yanga Ryu disi kundira uyu mukobwa mugenzi uyu ngaka aje hafi ya se muzehe ntabwo ari aha hafi. 우리 아버지 왜 이러는 거예요? Ye diregiteri mama muzehe kuko kimeze gutya. 답니다. Umva niko imirimo yavuye kubagwa. 회복되니까. Gusa aragaruka ibintu buhoro buhoro. 그렇죠. 물론입니다. Umva rwose ndabizi neza ko ari bugaruke bigira ikibazo. 아버지. Papa. Ko mugenzi yakashaze byinshi n'umukobwa yumvishe byinshi benshi batari bazi. 자락. Chérie. 아버지 괜찮대. Bavuze ngo papa ameze neza. 그러니까 Papa ameze neza. 미국 본부장님 Ndakeka njye nawe dufite kujya muri Amerika. 우온달 씨는 리조트 General manager. 분 아닙니까? Ese Ondari ntabwo ari uzasimbura se akajyana imitungo ya se yose? Ikibazo 실대로 얘기하고 ni impamvu nyabaki se atazi uko ibintu bihagaze? 꼭 도와주셔야죠. Kuki mutamuha ngo rwose amenye uko byose bihagaze, ndetse nawe afate imyanzuro ifatika, ace urubanza uko rufite gucibwa? 권자락 씨, Ah, umukobwa muto Jarake we. 정확한 결과가 나온 것도 아니지 않습니까? Nta rwose tuvugira ahangaha, ntabwo turamenya neza uko ibintu bihagaze, natwe ubwacu ntabwo turafata umwanzuro ufatika. 아니요. Oya. 온정적인 태도가 Ndakeka nawe ubwo ushobora kuba ufite icyo uzi. 일을 더 유약하게 만든다는 생각은 안 해보셨어요? Ese ntabwo wari uzi ko ibintu nk'ibi ngibi nabwo mutabivuze byatuma rwose noneho Ondari yitwara nabi kurushaho, ndetse anabyakira nabi kurushaho? 무슨 소리 하는 거야? Ese uravuga ibiki wowe, dari Ondari? 똑바로 들어. Ndagira ngo unyumve neza witonze. 회장님 지금 이 상태로 영영 기억이 안 돌아오실 Iso ari mu buryo nako afite uburwayi bwatuma abaye anakize ataza ashobora kongera kugira ubwenge bwibutsa, karabaye. 돌아와도 Ndetse hoya nakoboretse. 잊어버렸을지도 모른다. Kabone nubwo yakira, ashobora gukira gusa ntazongere kwibuka, ndetse nabwo ntabwo azongera kuba yakwibuka. Niyo ndwara se arwaye, ibyo Kananga atarazi. Diregiteri ma. 지금 이게 무슨 말이에요? Ahubwo aravuga ibiki? 지금 자라기가 하는 말이 Jaraka arimo aravuga ibiki nonaha? 대체 무슨 말인 거냐고요? Navuze ngo arimo aravuga ibiki umukobwa? 모르겠니? Ese ntabwo ubyumva? 나도 Chairman nubwo yakanguka isuku byara chairman wu 중증 치매 상태라고. Afite indwara yo kutibuka, niyo arwaye, dementia. Karabaye, ibyo Kananga atarazi. Baje zakora ku mashini bamwereke ubwonko bwa muzehe bwangiritse. Iyi ngiyi rwose ni ifoto igaragaza mu bwonko uko bimeze. 다 죽어서 이렇게 Bavuze ngo rwose umutsi w'ubwonko ndetse na hippocampus byose bimeze nk'aho byakomeretse. 여기 뻥 뚫린 거 Ndetse nabwo usanga hari umwenge munini uhari. 눈에도 보이지? Ubwonko bwe bwarangiritse. Mugenzi uvuga ni chéri we. Kananga ati ntabwo mbyumva. Kananga byose ntabwo abyumva, ntabwo abyemera. 온달 Ondari chéri, mugenzi umukobwa bakundana. 억지로 외면하면 없어지는 거냐고. Nubwo kujya nta kintu ubona, byose ntacyo byatanga, uretse nta kintu mbona, simbyumva. 안 보인다고! Ntabwo mbyemera, simbyumva, simbibona. 도망치기만 할 건데 Asakekwa ibiguma byose azaba yahe? 끝나기만 기다려야 되냐고. Iyo mikino yo gukina gutya, kwitsima no kwitsimbura, izageza yo gukina saye nk'iby'abana? 정말 다 포기할 거니? Ese uzakomeza gutya, ukomeze gutya kumva ku izima igihe byose bimere nk'aho byose ubiterere bitakureba? 드, 다 빼앗겨도 돼? Bakisa kujyana hoteli ya Sonane n'ibyo nayo byose ntacyo bigutwaye? 그래 상관없어. Bajya ibyo ntacyo bimbwiye. 나랑 무슨 상관인데? Ibyo bya hoteli rwose ntacyo ibyo bimbwiye, ntashaka bayijyane. Kandi se njyewe ikibazo, 다른 사람한테 뺏기는 건 ese njyewe hagize undi muntu ukunjyana byo wabibona ute? 어떨 것 같니? Fotoramo iyo foto. Nimba hoteli yagenda, ngiye kuri we ntacyo mvuze, genzo arakundana. 거야? Ese uremera kuko nanjye kuri inshuro wongera umpombe? 그게 Urumva? 리조트랑 무슨 상관인데? Ibyo se uvuga bihuriye n'imitungo ya data na hoteli afite? 그래. Sawa. 그럼 그 상대가 Ese mbaye njyanywe na yanga ry'umuhanganye 재영이라면? byo wabyumva ute? 뭐? Ngwiki? 아니 Nakoya. 말을 바꿔볼게. Wenda reka mbishyire mu bundi buryo. 내가 Bibaye 재영이한테 가는 건 어때? 앉아라고. yanga ry'uyu akanjyana, wabyumva? Ufite amatsiko? 내일 임시 이사회 Niba ufite amatsiko, ejo uzitabire inama izaba ihuza abakuru bose mu board meeting. 내가 무슨 말을 하는지 알게 될 테니. Nibwo maze uzamenya icyo kuvuga icyo ari cyo, ni nabwo uzamenya ijambo uzavugira ijambo nyabaki. 대체 Karabaye sasa. 나한테 어쩌라고 데리려는 건데? Asa mwese mushakaho iki? Mugeze rigaragambya ni Kananga, nta kuntu arigaragambya, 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 arigaragambya. Yewe, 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 yewe! Kandi akaboko mugenzi kararwaye. Mugenzi byungu kangara mu arabyumva byose, ni mushuti. Kananga byamucanze, ise ararwaye, ya mikino ya golf yakinaga byose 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 byarazambye, sinzi arahera hehe. Noneho n'umukunzi ati niwemera kuva ku izima byose ukabirekerera, ese nanjye wambura wampomba, wabyemera ko rwose ngenda? Ese mbaye njyangwe na yanga ryo wabyumva ute? 오늘 Samira ku ruhande. 실 겁니까? Ese mama ugiye kujya mu rugo cyangwa? 온달이 놈한테도 마지막 효도할 기회는 줘야지 않겠니? Na basi bwakomoka rwose guha Ondari amahirwe basi bwarimwe kugira ngo agaragaze agahinda ke. 그럼 내일 임시 이사회장에서 뵙겠습니다. Ntacyo, ejo rwose uzahuriye mu nama board meeting. Mugenzi ni nyina w'umuntu, ndetse mugenzi ni mukasa w'umuntu. Nanone kundi ruhande nyina w'umuzanano aba bo uyu musore byose mugenzi ni uwipanga. Guhomba kwa Ondari kose mugenzi nibigiramo uruhare. 네, 최영류입니다. Yego, ngo ni iyanga ry'umuvugana. 재영이 팀장님, Yewe, iyanga ryo. 사랑입니다. Ni kwani Jaraka muvugana. 권자락 씨? Yego, Jaraka. 아까 제안하신 조건 Ya, bimwe wansabye rwose kare hose. 수락하죠. Ndabyemeye, karabaye. 내일 이사회장에서 뵙. Ah, sawa, nacyo ejo tuzahurire mu nama. 알겠습니다. Mugenzi aremeye ngo akorane na yanga ryo, ndetse mugenzi yanga ryo aramukunda. Mugenzi rwose amaze kubona ko mugenzi ntacyo ntuza azamumarira. 온다리 Ondari. 건 아니죠? 포기 안 하려고 이러는 거야. Avuga ati nagira byose mbikoreye kugira ngo Ondari afunguke amaso, ntabwo ari kumutererana. Sasa ku ruhande mugenzi ni kwa Nyiragasurira na karumuna ke. 문우 이제 온다라 하시나? Ese muvandi, ntabwo buriya Ondari azagarukara? 그렇겠지 뭐. Buriya ibyo by'uko ntabwo azagaruka. 모르가 그래 그렇지. Erega n'ubundi arakara vuba vuba. 괜찮은 사람인데 Gusa rwose urebye ubusanzwe ni umuntu mwiza, nta kibazo cyiwe. 좀 섭섭하다. 그치? Ariko rero birababaje, sibyo? 모이가 섭섭해. Bishyuye bishyize kandi bibabaje. 하구만. Twabwo ari tugiye kugira akaruhuko. 남 저희라는 게 그런 게 Oya, ndabizi, ndabizi, n'imyitwarire yawe buriya hari ikintu cyabaye, ndabizi. Ntabwo nezereye muvandi, ndabibona. 띵아, 니도 섭섭하지? Maze n'imbwa yanjye yarakaye. Kana kagurigi karanga ugize karavuga vuga shawo, ni akajajwe n'akana kara kugeza uko ari ahangaha isa yukanaga myezi yisasa ibyasebye yabonye byamucanze, isa ararwaye, ameze nabi. Sasa ngeze kuno kwa muganga aho muzehe arwariye, mugenzi ukananga ari hafi ya se ni Ondara. 현태 아저씨, Diregiteri ma. 우리 아버지 Ese data 이대로 못 깨어나는 겁니까? ntago azongera kubyuka, gukanguka? 나도 Cyangwa ese abaye akangutse 같은 거 까마득히 기억도 못 하는 거냐고요. ntago azongera kwibuka ibyiza byanjye n'ibibi byanjye byose? Umva musore. 어떨지는 아무도 장담을 못한답니다. Ntawamenya rwose ubwo uko bihagaze muri kano kanya. 이게 다 나 때문인 거죠? Byose ndakeka ni nyirabayazana, sibyo? Nijye biteye. 아버지신 것도 Kuba data yikubise hasi agahwera, 그래서 리조트 빼앗기는 것도 ndetse no guhomba iriya hoteli yose, 다 나 때문인 거. byose njye nyirabayazana, nijye ubitera. 도련님, Musore muto. 나도요. 이번엔 진짜 잘 보려 그랬거든요. Nifuje ko basi kuri iyi nshuro rwose nkore neza. 진짜 잘해보려고요. Ndetse rwose nifuje kugira byose bigende neza. 이 고장난 손모가지로요. Niyo mpamvu nemeye no gufata akaboko kanjye rwose kavunitse, kakomeretse, 죽도록 nkazane mu mukino. 연습했는데 Nemeye nditoza, nkora imyitozo hamwe hafi ho gupfa, nditanga. 되는 거죠. Hasi ko byose byazambye, bitagenze uko mbishaka. 재수가 없는 놈인가 봐요. Ndakeka nshobora kuba ndi umunyamwaku kuva mbere hose. 말씀이십니까? Musore, turavuga ibiki? 도련님 태어나시고 나서부터 Kuva kera ukiri mutoya, ukivuka, 했는데요. isi yahoze iteka avuga ngo uri ubuzima bwe. 저희한테 도련님을 Ndetse yahoze avuga ngo umwana we mutoya afite ni agapira kabumbuye yuzuye imigisha. 아버지 깨어나시면요. Ati data ubwakangukaga, 진짜 죄송하다고 nifuzaga ngo basi n'ababyutse 그렇게 빌라 그랬거든요. mfukame imbere ye mwake imbabazi bimvuye ku mutima, bimvuye nivuye inyuma. 내가 Ndetse nifuzaga ngo rwose njye muri Amerika, none ngende mveyo natsindire rwose ubu nuza kuba umukinnyi wa golf ku isi rwose byemewe. 약속한 거 꼭 지키. Ndetse nifuje ngo ibyo nasezeranyije data na Jarake byose mbigereho. 아버지가 나 기억 못하면 어떡하죠? Gusa ndibaza ibyo byose data babyutse akabyuka atakinyibuka nzabikora nte? 용서도 못 빌었는데 Ndetse singezemo n'akanya base ngo nake imbabazi 아버지 bwa rimwe data. 버리면 Ndibaza data babyutse atazi uwo ndi watamenye, imbabazi nzazaka nde? 아버지가 평생 이루고 싶었던 꿈을 내가 다 망쳐버렸는데 Mugenzi yararize. 세상에서 어떻게 살죠? Avuga data ibyifuje byose kugira byose ngo bizambije mugenzi arimo aricuza. Isi mugenzi yifuje byinshi ariko ntabwo bishobotse. Mugenzi ari ahangaha komese, mugenzi agatoki karagize ni agatoki ka muzehe. Mbibutse uko mugenzi bari ahangaha hari ku ruhande abateguye inama. 아버지 회장님, 회장님, Mugenzi muzehe yarabyutse. Bitunguranye arimo ararira, ubanza mugenzi byose yabyumvaga. Ni muzehe. Mwana wanjye Dara. Sasa mugenzi, kubura ubwonko bwibutsa, hari igihe mugenzi biza bikongera mugenzi bikagenda. Mwana wanjye, muhungu wanjye. 아버지, Papa. 저 기억하신, Uranyibuka, sibyo? Uranyibuka? 저 부르신 거 맞죠? 예? Urampamagaye, sibyo? Bivuze ngo uranyibuka. Ati nakwibuka, muhungu wanjye. Mugenzi isa aradukunda, akunda icyana cye, nubwo mugenzi ari urugo rya ruruhinini, arukunda mugenzi kubi. Disi rwarishimye. 그래서 우온다가 불쌍 Sasa mugeze ahangaha hari disi watawe umutwe mugenzi, ni Nyiragasurira byungukanga. 가 싶기도 하고. Ati rwose bya onda byaneshejwe, ndetse mva meze ngo wagira ngo byose birandeba cyane. 부자는 망해도 3년은 먹고 사는 법이다. Ah, mu bwana mutaye rwose, umenye ko buriya abakire ntabwo ari nka bagenzi ba, ntabwo ari bagenzi bacu. 살이랑은 사는 Ko 법. buriya babaho igihe kirekire. 짐 싸서 보내고 털어. Wewe gusa kwa cyuko cyo pakiye pakiye ibyo byose, umusazi arasigaye ave wagende, nta kindi. Ndabyumva mugenzi, kano kabaye disika hangayitse bwa ondari ko mugenzi isarwaye ameze nabi. Sasa ku ruhande nawe undebere, hari abatega mugenzi inama yo gushaka mugenzi uri busimbure muzehe by'agateganyo, ndetse mugenzi ntuzamusimbura mu minsi yazaza. Ibyo byose baprofite mugenzi ukavuga ko muzehe arwaye, ntacyo mugenzi bashaka, nta kindi. 까지 총 이사 11인 중에 8인이 참석했으므로 Rwose mugenzi, ntabwo mugenzi inama yose yakoranye, bose baje. 제7차 임시이사회를 Inama reka itari gusa mugenzi, mu nama hari mugenzi umuntu umwe mugenzi utaje, mugenzi wita ngo ni general manager cyangwa mugenzi wita ngo ni director ma uhora hafi ya muzehe n'umuhungu we. 그치? 어제 일일이 이사들한테 전화했답니다. Ya, uriya mugabo abantu bose bamuga gusa ubwe yigeze yitabira inama. 상황 파악이 끝났으니 굳이 참석할 이유가 없는 거죠. Kuva abaye abizi, niyo ataza nta kibazo, gusa azi ko inama yabaye. Sawa sawa. 마현태 본부장 General manager ma 일이 자포자기하는 사람. ndamuzi, ntago ari umuntu uzapfa kubikwemera kuva ku izima gutyo byoroheje. Mugenzi, general manager bavuga 뭔가 있다. ni umwe mugenzi wose hafi ya muzehe. Ntago mugenzi ugapfa kwizima, mugenzi ugapfa, mugenzi uva kwizima ngo ateguye gutyo atererane shebuja. 얼른 알아봐. Uyu avuga ati byanga byakwa kuba ataje ahangaha muri iyi nama, agomba kuba afite icyo arimo kuba yapanga. Asigaye mushaka mumenye icyo ngicyo arimo kuba yapanga ni igiki. 네. Sawa, maze ngicyo mbaze menye uko bihagaze. Akora mugenzi hakurya, mugenzi kuri sekretari, menye mugenzi utaje mu nama mugenzi arimo arapanga iki. Sasa barakwereka hakuno bapanze inama, hari izaparikaga hanze, ndetse mugenzi waje mugenzi wundi rwose ni Kananga aza mugenzi na avoka wa kampani yabo. Ntago baje bonye mugenzi na muzehe bamuzanye. Nya. Sasa nawe undebere gutegura inama nk'iyi ngiyi, muzehe hakaza mu nama kandi mwateguye inama mutamugishije inama. Gutegura inama mutamugishije inama ngo yemere ko iyo nama ifite kubaho. 대표이사의 수술로 인해 정상적인 대표이사 업무를 수행할 수 없다고 판단되는 바 Uko bigaragara rwose amaze iminsi aduhagarara bitaga chairman wu, ntabwo yakomeza inshingano ze ko amaze kuba yagira ikibazo rwose cy'uburwayi, bivuze ngo dushobora gushaka umusimbura by'agateganyo. 대표이사 대행을 선출하기로 하였습니다. Dufite rwose uyu munsi gutora ujya mu mwanya we. 후보는 Ndetse rwose umukandida wa mbere umeze nk'aho ari imbere bamwita diregiteri J, Madamazera J. 했습니다. 재왕후 이사님의 대표이사 대행에 찬성하시는 분 Abamwemera mwese manike amaboko, naho abatamwemera mumanure. Nta kundi, baramwemeye tayari. Ibyo umugore yifuje byose birabaye, niyo mpamvu yagambaniye muzehe, nta kindi yabikoreye. Kiranga telefone irasona. 잠시 실례하죠. Yamwangane gato ya telefone irasonye. Sasa ntago azi ko iyi nama akoze muzehe ari hanze. Nawe ndebere filime. 이 선생님? Yego Kimu, ndakumva. 회장님은 잘 Diregiteri J, ni muganga muvugana? 그게 Chairman yageze aho ngaho. Uravuga ibiki se kandi? 말입니까? Uravuga ibiki? 회장님 아까 Chairman. 도로 출발하셨 Mu kanya rwose ateze iyihuta ngo ashaka kuri resort, kunyuze kuri hoteli. 받으셨습니까? Ntabwo ngeze muvugana. 뭐라고요? Oya, iki sasa mugeze ngaho mugeze avuga ngo chairman araje. 중에 죄송합니다만 Mwihangane kandi mbije mu nama. 께서 도착하셨습니다. Gusa chairman ari ahangaha araje. Karabaye. Sasa bateguye inama chairman batamubwiye, chairman ariyiziye mugenzi yakinjiye. Ntabwo nzi baravuga kimwe imbere ye, ese barazibamba bazerekeza he? Bamwibese ubwe ariyiziye, inama yijemo byanga byakunda. Ahangaha we n'umugore nabyo avuga rumwe n'abandi bose bamutereranye. Ngeze arageze, ndakeka byose nuko igenze. Ntago aje wenyine, aje n'umuhungu we, ndetse umwana ubwe n'umwisherereye. Abagambanyi baragaragaye, ibyo bifuje biragaragaye. Bageze nuko igenze, bakitaga invisible cyungukanga. Iyi ngiyi byose episode ya gatanu twarebaga. Ndabakunda cyane. Nawe umbwire, ari we wakora iki ahangaha? Ese wavuga iki imbere y'abantu? Ugeze nuko igenze aho ubutaha. Ndabakunda cyane aya.